mwana ngira natuma kuko nabo nigeze mbyara. Ngo nshaje ntabyaye nyine nta kundi n'umwana w'umuturage w'umutumye arakubwira ngo mpemba. Numvise ko ari umunsi w'abagore. Keshi nkatwe tutabyaye tuba tutumva atari umunsi w'abagore kubera narashatse nyine biranga. Cyakora umugabo wanjye we yaje kwishakira akana hanze arakazana ndakarera karakura ubu yaragafite karashatse nako kaba imbobo kananiranywa n'umugore umugore ashatse n'ababyaye umwana araza muti wanjye mu mbuga ubwo ruhinja rwabo ndaheka nta kibazo. Imana igukoreye igitangaza ubu ngubu ukabona umwana byagenda gute? Mubyaye Yesu we ewe mana yanjye busa nanamuheka naterura se nahibere se kareka reka ntabwo byavamo. Yes, kwa barimo gukurikirana BigTown TV turacyari hano Gicumbi icyatuzanye n'umunsi w'abagore tukaba tukahuye n'abagore benshi kugira ngo tubashe kubaganiriza cyangwa kuganira nabo. Icyo ngusaba no gukanda subscribe maze ukagumana natwe kugira ngo bashe kumenya what is going on cyangwa ni iki kiri gukomeza hano. Turi kumwe n'umumama hano bigaragara ko n'umumama ukoze cyane ariko icyatuzanye uyu munsi ku munsi w'abagore no kureba ese abagore babayeho gute babaho gute n'ibindi birimo kugenda bimeze gute. Uyu mumama turi kumwe nawe hano n'umwe mu bagore batigeze babona amahirwe yo kubya ariko reka manzi atwibwire ibindi wetu bimenye ni kuri BigTown TV. Mama watwibwira nitwa Mukandirima Consolata. Consolata amakuru ni meza. Harya mama wacu utuye he? Ntuye muri Ngondore. Gondore. Amakuru y'ubuzima bwa buri munsi. Amakuru y'ubuzima bwa buri munsi bwo aba ari makeya. Reba ndashaje nta mbaraga nkifite nta kana ngira natuma. Mbese ubwo ndi gukurura bya gikeye. Imanure gatoya. Tubwire. Komeza utubwire nacyo. Ndashaje nta mbaraga nkifite. Nta mwana ngira natuma kuko nabo nigeze mbyara. Ngo nshaje ntabyaye nyine nta kundi n'umwana w'umuturage w'umutumye arakubwira ngo mpemba udafite n'ubushobozi bwo kumuhemba. Nuko akiyangira ariko iyo ufite nk'akantu wifashisha ukamuha aratambuka akagenda. Ubundi rero n'imibereho y'umuntu utarabyaye nyine aba ari ukukuvuga ngo uriya murafashe uwiki azabamarira iki se niba hari uwacyuje n'ubukwe hafi yawe aho aba ari kuvuga se turamutumira ngo azadutumire. Mbese ubwo ufatwa nk'ikintu kiri aho ngaho ariko iyo wishyize mu mutekano ukajya kwisengera Imana uratuza ukanezererwa nk'abandi bose. Uyu munsi ni umunsi w'abagore iyo wumvise ko ari umunsi w'abagore kuri wowe ufata gute? Iyo numvise ko ari umunsi w'abagore keshi nkatwe tutabyaye tuba tutumva atari umunsi w'abagore kubera tuba bwihebe ariko iyo wabyikuyemo ugasenga Imana mbese ukumva ko Imana ishobora kuzagufasha nawe nawe ubivangamo ukumva uri umugore nkabo. Hari inzira nyinshi zituma umunota atabona umwana kubura umugabo cyangwa kuba umuntu afite ikibazo n'ibindi byinshi. Kuri wowe byagenze gute kugira ngo ugeze kuri imyaka utaragira umwana cyangwa udafite umwana? Rwose umugabo ndamufite n'ubu muzeho ariho narashatse. Narashatse nyine biranga. Cyakora umugabo wanjye we yaje kwishakira akana hanze arakazana ndakarera karakura yaragafite karashatse nako kaba imbobo kananiranywa n'umugore umugore ashatse n'ababyaye umwana araza muti wanjye mu mbuga ubwo ruhinja rwabo ndaheka nta kibazo. Naranezerewe. Niki cyabitewe kugira ngo ubure umwana kandi ufite n'umutware? Rwose cyabiteye ubwo ntago nkizi ntako nagerageje nawe ntako atagereje byaranze gusa ubwo byaranze yenda hari impamvu ni impamvu y'Imana yanteguriye naho umugabo ndamufite.
byashatse kwanga byaranze. Okay. Umugabo mumaranye igihe kingana gute cyangwa imyaka ingahe? Tubanye igihe kinini cyane, urabona ko dushaje. Mu mibanire yacu ndumva twaba dufitanye nk'imyaka 30 ahari. Turi hamwe. Ni myinshi cyane. Wese mwigeze kujya kwa muganga kugira ngo mubashe kubaza abaganga ese ni iki kibazo gituma tutabyara? Oya, ntago twigeze tujyayo. Twabifashe gutyo, gusa tubyakira gutyo, turanezererwa. Ntago twigeze tujya kwa muganga. Okay. Ariko umwana mwagerageje inzira zose n'umutware wawe gushya ku mwana. Twarazigerageje birangwa ubwo kwa muganga ho ntago twigeze tujya kwivuzayo. Okay. Imyaka yakomeje igenda kuko imyaka yakomeje igenda. None turashaje. Icyo gihe wagendaga wibaza gute n'icyo wagiye watekerezaga mu gihe? Na kugenda wibaza ushobora kureba ibyiza yenda bibera hijya bikakubera inkomanga, ariko wagera ukabyikoramo ukavuga ute se nkora iki siniho sindi bubyihe, hari ikikubera inkomanga ariko ukabona ntushoboye kukiha, nawe cyaguma kikakubera inkomanga. Oya, kare watubwiye ko umutware yaje gushaka akana. Yagashakishije gute se? Yagashatse hanze mu buryo bw'abagabo, mbona bazana umwana nuko. Yahise ajya hanze abyara n'undi mugore. Ahanga wowe wabyakiriye gute nk'umuntu? Bakimunzanira nabyakiriye neza, ndemera umwana, ndamusasira, araryama, buracya ndamugaburira nta kibazo. Numva ko umwana ari uwanjye kuko bamushyize imbere, nari kumugenza nte. Umugabo se yarakubwiye igihe ajya gutera inda hanze? Ntabwo yabikubwira rwose. Ehe, kubera iki? Ntabwo yabikubwira. N'ubundi uwo mwana akugeraho mu buryo yuko bamureze ngo baramuha umwana we, nibwo bimenya ko yabyaye. Ubundi se ububizi yabikubwira? Wa mugore undi mu gihe atwite ntabwo yigeze kuza gushaka papa w'umwana? Oya, ntabwo yigeze aza. Yarihanganye. Uroye, nta nubwo nahazi. Ehe. Uroye, umwana yagiye Bugande amuzamukanayo. Nta nahazi uwo mugore, nta n'umuturage umuzi. Uretse ko uwo mugabo yagiyeyo nyine Bugande, niba uwo mugore barabanaga, niba batarabanaga simbizi, ngo amujugunyira umwana aragenda. Nawe bimuyobeye, yaramuhetse, aramuzana, aramunjugunyira. Nabyakiriye gutyo. So ni uwanyu? Ni uwacu. Umaze kubona, tubwiye muri icyo gihe cya mbere umaze kubona ko umugore, umugabo yagiye hanze akuzanira akana akakubwira ngo ni umwana wanjye, wowe nk'umugore mukuru wa papa w'umugabo wawe, wahise ubyakira gute cyangwa wahise umubwira iki? Narabyakiriye, naramubwiye ntese kangwa umwana, n'ubundi umwana w'umugabo wabyaye ntago wamwanga, uretse ko nawe yaduhemukiye, yibereye imbobo ntawe tugira. Ni imbobo yawe. N'umwana wabyaye barazabanaga mu mbuga, n'umwana mutoya cyane ubuyiga mu wa kabiri. Kandi ndashaje, namuze harashaje, ubwo imibereho yacu yo ni miremire cyane. Imana igukoreye igitangaza, ubu ngubu ukabona umwana, byagenda gute? Mubyaye? Yesu we. Ewe. Mana yanjye, ubuse nanamuheka. Naterura se, nahibere se. Kareka. Ntago byavamo. Ntago byavamo. Ibyo ngibyo byo ntago wabyizera? Oya, ibyo ngibyo narangije kubiva imbere. Iyo wabonye abandi bagore bafite abana, ubifata gute nk'umuntu utigeze ugira amahirwe yo kubyara? Njye rwose nta kibazo njya ngira. N'uduhinja ndadufata nkadukikira. Nta kibazo ngira, ubwo nariyakiye kandi nkunda n'abana. Noneho iri tsinda ry'abandi bagore batigeze babona amahirwe yo kubyara, waryinjiyemo gute? Iri tsinda twabaye aho ngaho nyine, baza gukora inama yo mu kagari, baravuga bati abantu barimo batabyaye batuye umunsi n'uyu, hari inama izabera Kibari,
bose uzi kwa hari cyangwa uzundi muntu azamubwire barabashaka nuko turagenda nuko tugezeyo nyine dusanga uyu yatwoherereje wo kutwigisha nuko dutangira gucyo ubunda dutumaho duhurira nawe gucyo tumenyana gucyo cyakora byaranshimishije cyane kuko byaraduhumurije nageze hano ewe ndebye aba bakobwa uko bangana ndebye nanjye ukongana burya hari n'umuntu reba ukabona ikintu kibi kitanamukwiriye sinzi uwo nabonye mwiza cyane ubonye n'uyu mukobwa usa guke koko kugira ngo aburakara nimana nyagasani ntabwo nzongera kubaba kandi koko ntabwo nzongera kubaba iyo urebye abantu bangana gutya ugasanga atari wowe ubwo se wababazwa ni iki ntabwo wababara wavuga uti nuko byagenze uriya ntiyari yiyanze n'uriya ntiyari yiyanze ntabwo wakwirwa wongera kubabara rwose ubu turanezerwa ese hari ukuntu bijya bikubabaza ukumva ufite ipfunwe kuba udafite umwana birababaza byo birababaza ntabwo byabura ibyo kubabara ariko rero iyo bigiye kuzamo kukubabaza ubyikura ukumva uranezerewe utabyikuyemo rero ni hahandi wagafashe n'umwana w'umuntu tugiye gushaka uburozi mwica wowe ibyikuramo ukanezerwa n'utwana twagukina imbere ukadufasha ndetse mukanaganira nta kibazo harya ubu ufite nk'imyaka ingahe mama njyewe mfite imyaka 67 67 ndi kubura itatu rwose ngo ngere kuri 70 urumva nabyara koko awaya imana yari igihe yakora igitangaza nyagasani we ndi nk'ubyara yenda umva mpeka buzukuru nahagiye kubyara byararenze zawe umaze kwinjira muri iri tsinda hari ikintu byahinduye mu buzima bwawe cyarahindutse rwose kuko nageze mu bandi ndebye uko bangana ndebye harimo abana bato harimo abonduta harimo abanyinganyinga ubwo naravuze ngo sinkwiriye kubabara kuko ntago ari njye njyenyine niyo nzapfa rwose nzapfana umunezero w'imana nta kibazo pe kabisa nibyo mama murakoze cyane yego namwe murakoze yeso cyari igicumbi ku munsi w'abagore umunsi w'abadamu ni umunsi mwiza cyane wansabye kuza hano kugira ngo tubashe kuganira n'abamama batandukanye ariko ikivugwa ni uko abangaba turi kumwe nabo benshi ntabwo bigeze bagira amahirwe yo kubona abana cyangwa kubyara tukaba turi kumwe n'undi mumama hano reka atwibwire maze dukomeze n'ikiganiro mama witwa nde shiramo akajwi ubungiramo ijwi gatoya tu mukandani forazi yego mama amakuru amakuru ni meza amakuru y'ubuzima bwa hano iwanyu gicumbi ubuzima ni bwiza buragenda neza batubwiye ko uri umwe mu ba mama batigeze bagira amahirwe yo kubyara nibyo yego tubwire amateka yabyo byagenze gute amateka yanjye ngewe nashakanye n'umugabo muri 70 hanyuma 94 intambara iramuhitana ariko muri iyo myaka yose twabanye nta mwana twigeze tubona umugabo mwabanye imyaka itatu kuva muri 70 kugera muri 93 ni myinshi iki gihe cyose mwabanye nta mwana mwigeze nta mahirwe yo kubyara mwigeze mubona ntabwo twabonye icyabiteye ni iki icyabiteye ntabwo nshobora kukimenya kuko twigeze kujya kwa muganga baduha imiti ariko ntacyo byatanze tubonye ntacyo bitanze ntabwo twasubiyeyo hari igihe iyo wagiye kwa muganga bashobora kugupima bakakubwira ngo eyida umugabo niwe ufite ikibazo cyangwa umugore kuri mwebwe bababwiye gute twebwe nyine twageze kwa muganga hanyuma umuganga aradupima noneho icyo gihe twari twagiye i Kigali umuganga wigenga aradupima duha imiti none iyo miti turagenda turayinywa turayirangiza tuyirangije rero kwa kundi kwabaga barivumbura bavuga ngo ntazasubirayo ubwo nanjye ncika intege se nirwa nsubirayo
Inyuma y'umugabo nago ugize ushaka undi mugabo? Oya, ntawo ni nigeze nshaka. Okay. So iki kibazo cyo kutagira amahirwe kubona umwana ubifata gute mama wacu? Nyine ni ikibazo gikomeye cyane cyakira kirakomeye, cyakira birakomeye. Ariko rero nyine ubwo umuntu arabyihanganamo kubera gusenga. Kubera gusenga isengesho riradufasha. Isengesho riragufasha hanyuma ugatuza kuko wenda ubona hari n'abandi bameze nkawe hanyuma ugatuza. Hari igihe bijya bikubabaza ukumva ukibaza kubera iki njye nagira umwana cyangwa nigeze ngira amahirwe yo kubyara kandi abandi benshi barabyaye? Icyo gihe nyine iyo ugifite igihe cyo kubyara wumva nyine ubabaye, ariko rero iyo bimaze kurenga imyaka ubwo uriyakira ukumva ugashimira Imana. Reka dusubire inyuma mu gihe wumva wari ufite wari mu gihe cyo kubyara kandi wowe ugashaka umwana ukamubura, icyo gihe byari bimeze gute kuri wewe mama? Icyo gihe nyine kuri njyewe numvaga nsa n'uwihebye. Uko imyaka yagendaga ishize nagendaga mvara nti wenda nshigaje icumi nkabyara se cyangwa ibiri nkabyara, nabonye mbonye ngeze muri za 45 ndavuga ntubyaranye. Harya umudamu arekera kubyara mu myaka 45? Niko mbizi. Yayindi bita menopause. Sasa ugiye kuyegera asigaye nk'umwaka umwe, ahangaho byari bimeze gute kuri wowe? Ubwo nyine nuko mbese ntabwo nabona ukuntu nabikubwira kuko umuntu aba asa n'uwihebye. Ugenda ubara nyine uko ukwezi kurashira byagira ukabona birarangiye nuko ugatuza ukabyagira. Hari abandi bajya bavuga ngo bagira amashari ku bandi bagenzi babo bigeze kubyara, undi akavuga ngo kubera iki we yabyaye njye ntabyaye, kuri we byari bimeze gute? Yewe ukuntu nabyakiye numvaga ntacyo bitwaye kuko umugabo wanjye amaze kwitaba Imana. Hari murumuna wanjye wapfuye yari afite abana batoya, umwe afite imyaka 5 undi afite imyaka 10. Abo bana babiri narabareze bariga batangira amashuri makuru barayarangiza, ubu bose bafite akazi. Noneho ubwo bamaze kubona akazi babonye abo bana bamaze kuva impande yanjye nsigaye njyenyine, ubwo umuryango nyine waranyanze bikomeye, noneho baza kuntera mu nzu baramfata nijoro baramboha baransahura ibintu byose barangije kubisahura, ubwo njya kwa muganga nigeze kwa muganga ntazi nuko ndi kwa muganga. Ubwo banjyana muri hopitali ngo ndagenda amareyo nk'intuza nk'amezi 3 baranize no mu mihogo ntavuga neza. Hanyuma aho hantu nari ntuye ntabwo nongeye gusubirayo, ahubwo naragenjye mu muryango mvukamo. Ubu niyo nibereye, nibera kwa musaza wanjye. Okay. Ubuzima bumeze gute kuri wewe? Ubuzima kuri njyewe rwose ndashima Imana kubera abandi mbona ntacyo mbaye. Ariko rero nyine kubera ko nataye ibyanjye kandi ukabona ngeze mu zabukuru, ubwo nyine mba nkeneye umuntu ufasha, mbese niko mbayeho. Kuba udafite umuntu wita ngo umwana wanjye, ibyo bimeze gute kuri wewe? Ibyo nyine rwose ndakubwiye nti umuntu narabyakiye. Kuko nawe nese nahangayika nkazageza ryari. Ariko ahantu utuye hari abana? Ahantu barahari. Barahari? Ubafata gute, bagufata gute? Abo bana nabo tubuye bwo kwa musaza wanjye gusaba bisenge neza. Ni abana bakuru bafite akazi bamfata neza pe baramfasha ntacyo mbura. Okay. Hari abandi bakobwa ba mama benshi bagira amahirwe yo gutwita maze bagakuramo inda bakazikuramo, kandi wewe nk'umuntu umaze gukura ufite imyaka utigeze ubona aya mahirwe yo kubyara, aba ngabo bafata gute cyangwa n'iki? Abo ngabo rwose mu by'ukuri urabona ko ukuramo inda ubundi ni ukwica umuziranenge mbere y'Imana bari n'icyaha. Ubwo rero nk'abo ngabo rimwe na rimwe ushobora no kumukuramo ntuzabona undi, ugasanga warihemukiye. Abo ngabo nyine mbese umuntu ni nko kwicana, wabafata nk'abicanyi, ariko abo ngabo umuntu ashoboye kubaganiriza, umuntu ashobora kubaganiriza yabimenya uretse ko babikora mu rwihisho. Ariko rero ibyo ngibyo ni bibi, mbese ni bibi. Gira nk'aho urimo kubagira inama abakobwa batwite ubu ngubu bakaba bafite ibitekerezo byo gukuramo amada. Abakobwa batwite ubu bakagira ibitekerezo byo gukuramo amada biterwa n'uko bazitwara, wenda nk'abahungu bazi bateye bakabanga akari bakavuga ati umwana sinzamurera njyenyine, agahitamo gukuramo inda. Kandi rero abo bose bakuramo amada urumva ko baba bishe umuziranenge, ariko aramutse amubyaye akamuheka leta yanamufashe ikamubufasha. Ubwo rero urumva ko kugira ngo utwite umwana umukuremo rwose nta gaciro mbiha.
Okay, mama, benshi aba mama benshi cyangwa abagore benshi bafite ibibazo cyangwa bahuye n'iki kibazo cyo kutigeze babona amahirwe yo kubyara, benshi bakunda kwihisha bakanga kubivuga, ugasanga bari ukwabo na nubwo bashaka ko bimenyekana. Aba ngabo urababwira iki kuri wowe, ubifata gute? Abo ngabo ngewe icyo nababwira nuko bajya abandi bari, kuko ntabwo aribo bonyine, hari abandi bameze nkabo. Nk'ubu urabona twateraniye hano, hari ibyo twungutse, namwe twababonye kandi ntabwo twari tubazi. Yego. Ubwo rero ibyiza nuko bajya abandi bari, bakajya no mu nama bakumva ibivugirwamo, bagira ibibazo nabyo bakabitanga kugira ngo leta igire ikintu yonda yabamarira. Bakaganira n'abandi, kuko ikibazo ntabwo ari icy'umwe, gifitwe n'abantu benshi. Ni benshi. Ese wewe winjiye gute muri iri tsinda ry'abagore bategereje kubyara? Ukuntu ninjiye muri iri tsinda, yewe nakurikiye amakuru kuri radio, noneho nza kumva umuntu bita Mama Mudogo ari kuvuga ibintu byerekeye iby'urubyaro. Noneho ndakomeza ndamwumva byose ibyo yavugaga, noneho agiye no kurangiza atanga nimero za telefoni. Atanga nimero za telefoni, mbese nkumva numvaga muri njyewe wenda bitanabaho. Ubwo naramuhamagaye kuri telefoni ndamubaza, arambwira ati se unzu ute, mubwira ukuntu namwumvise kuri telefoni kuri radio namukurikiranye. Arambwira ati se abantu nk'abo ngabo iwanyu babayo? Ndamubwira nti barahari benshi. Ati noneho wowe uzabegeranye, numara kubegeranya mukore itsinda. Noneho nimumara gukora itsinda, ngewe muzantumeho nzaza kubasura. Ubwo rero ngewe narabegeranije ndabandika dukora itsinda, tumaze gukora itsinda tukajya tuvugana nawe akajya duha ibitekerezo, nuko tumenyana dutyo. Mumenyana gutyo. Ese umaze guhura n'abandi, hari ikintu byahinduye mu buzima bwawe? Maze guhura n'abandi nasanze turi benshi kandi bose barira kandi ibitekerezo ari bimwe. Umwe avuga ati mu muryango mfashwe nabi, undi ataho nyuze mu bantu barandeba bakababona batanyishimiye. Tukumva ibibera abakuri abo ngabo bandi nanjye ari byo bimbaho. Ubwo rero numva ndiyakiye ndavuga nti n'urwa bose ubwo ndatuza. Hari ibyo byamfashije bitewe n'uko ngiye namuhura n'abandi, tukahana n'inimero za telefoni, tukavuga nawe umeze ute, umerewe ute, uriho ku buhe buryo? Ubwo numva rwose ari ikintu byampinduyeho. N'ubuhe butumwa ufitiye abandi bagenzi bawe musangiye ikibazo? Mikro imanure gatoya. Yes, aho ngaho. Ubutumwa nafitiye bagenzi banjye, mbese muri bo ni ukwiyakira nicyo cya mbere, ntibaheranwe n'agahinda. Urumva? Noneho bakajya aho abandi bari, bakajya mu nama zitegetswe za leta, bakajya aho abandi bari, mbese nabo bakishyiramo ikintu cy'icyizere, bagakora nk'abandi, bakiteza imbere. Ntibaheranwe n'agahinda. Okay. Murakoze cyane mama. Namwe murakoze.